nanone reka twongere tubaha ikaze mu biganiro tuba twabateguriye. Nizere ko mumeze neza kandi Imana ikomeje kubana namwe. Nk'ibisanzwe tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye bivuga ku ba star cyangwa se ku bandi bantu bagiye batandukanye muri rusange. Nizere ko mwamaze gukora subscribe kuri La Grace ya Africa kandi tubashimira, tubasabira umugisha ku Mana, amahoro, ituze ndetse n'umunezero, umutekano, amafaranga bikomeze kuganza mu buzima bwanyu. Reka rero twikomereze tubabwira kuri James na Daniella, abaririmbyi, abahanzi bahagaze neza, bagaragaza urukundo mu bikorwa byabo. Umugore n'umugabo bakundana cyane kandi bagafatanya mu kuririmba indirimbo zo guhimbaza Imana. Ubu ngubu rero bakaba bagiye gutumira abantu bagera ku 1000 mu gitaramo cyihariye. Itsinda rikora umuziki wo kuramya no guhimbaza Imana, James na Daniella, nyuma y'imyaka 3 ryari rimaze ridategura ibitaramo, rigiye gusangiza ibyishimo abantu 1000. Mu kiganiro James na Daniella twagiranye ku mugoroba wa tariki ya 23 Gicurasi, bahishuye byinshi ku gitaramo giteganyijwe kuwa 2 Kamena 2023 muri Kigali Convention Center, aho kwinjira ari 15,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Anganza abamari kabisa. abantu mukunze kumbaza ibibazo byinshi, nanganza basubiriza. Nditeguye kandi byatari. Nawe ndashaka ikintu bita ibyangwe, ibintu by'imyenda y'abarapa, iki n'iki ndababishyize ku ruhande. Nicyo bazatangiramo umusogongero wa zimwe mu ndirimbo zikubiye kuri album yabo ya 3 bise Ibyiringiro, ndetse n'izindi bateganya gushyira kwizakurikiraho. Iyi album iri gucururizwa ku rubuga rwa ABA, igizwe urubuga rwa Bahavu. Igizwe n'indirimbo 7 zirimo 2 ziri mu rurimi rw'igiswahili, n'imwe iri mu cyongereza. Kandi Rugamba James n'umugore wa Daniella, Rugamba, avuga ko muri iki gitaramo hazanabamo igihe cyo kumva ubuhamya bwiza bw'ubuzima baciyemo mu myaka 3 ishize badakora igitaramo, ndetse n'amasomo menshi bize ku bantu. James ati muri iyi myaka rero twatangiye gukora umuziki, twahuriyemo n'abantu benshi, twagiye dutangazwa n'ukuntu abantu bateye, ukuntu bamwe mu bakristo bateye. Hari amasomo menshi twigiyemo. Ikintu cyatugoye muri iyi myaka ni ukwiga ku bantu cyangwa ikiremwa muntu na n'ubu, ku buryo tukigerageza kumenya neza uko tubyitwaramo neza. Abahanzi bavuga ko bahisemo kugitegura nyuma yo kubona ubutumwa bwa bamwe bavuga ko batakijya gusenga mu nsengero zitandukanye, ahubwo bafashwa n'indirimbo zabo. James yagize ati iki gitaramo cyaje nyuma yo kubona ubutumwa bwa bamwe batwandikiye bavuga ko batagiteranira mu nsengero zitandukanye, ko ubu abatanzwe n'ubutumwa bakura mu ndirimbo zacu bifuje ko twaterana nabo tukabaririmbira byimazeyo. Basobanura ko bahisemo gutumira abantu 1000 kuko batifuza ko cyakwitabirwa n'abantu benshi, akazamo akavuyo n'urusaku rwinshi ku bantu bari hanze y'u Rwanda. Nabo batekerejweho, dore ko iki gitaramo kizanyuzwa ku rubuga rwa Eastflix. Ku batuye ku mugabane wa Afrika bazagikurikira babanje kwishyura 5,000, mu gihe abari hanze yayo bazishyura 10,000. James yavuze ko bazasangiza abazitabira byinshi bize mu rugendo rwa muzika. James anagaruka avuga ko bishimiye uburyo igitaramo cya Alex Dusabe cyagenze, baha icyizere cy'uko hari abantu benshi
bazahembukira mu gitaramo cyabo. Ni ku nshuro ya mbere James na Daniella bagiye gukora igitaramo kizahuriza hamwe abantu igihumbi. Daniella yavuze ko bitewe n'ubusabe bwa benshi bashobora gutekereza uburyo barenzaho nk'abantu 100 batishoboye bazahabwa ubutumire bwo kwinjira iki gitaramo. Muri gitaramo James na Daniella bazaririmbana n'itsinda rya Homnos Dedu ndetse n'uwo bitanawo. Zimwe mu ndirimbo zigize alubumu ibyiringiro ya James na Daniella zikaba arizo zizaririmbwa muri convention center. Nuko rero bimeze ibya James na Daniella, babwira ko n'abanzi baririmba gospel mu buryo bwiza, bafite amajwi meza, ariko akantu gatungura abantu nuko ari umuryango babana mu rugo bakabana no mu bikorwa by'umuziki yabo bigiye bitandukanye umunsi ku wundi. Urukundo rw'abangaba rutungura abantu benshi, gusa bakaba biyemeje kuzagaruka ku mateka bagiye banyuramo, haba mu myaka 3 ishize badakora ibitaramo cyangwa se no mu kindi gihe urugendo rwabo rwa music muri rusange. Yes, reka rero mbabwire ngo ibya James na Daniella akaba bavuze ko babonye abantu, ariko ubundi hari akantu ngiye banasobanukirwa. Kuzi tubwira ngo wabonye abantu nawe uri umuntu, kuzi tubwira ngo wabonye ubugome bw'abantu nawe uri umuntu, nawe kantu nkumva bura mujye mwitondera abantu, kuko ngiye nararebye nirirwa nzenguruka hirya no hino, buri muntu wese muhuye n'uwaguhemukiye akubwira ngo abantu urabazi. Niko ko bajye batubwira ngo eske ngo abantu urabazi ngo ukuntu ari abagome, n'uwaguhemukiye akubwira gutyo ngo abantu urabazi ngo ni abagome. Cyatsi kuba abantu ari abagome nuri kuvuga ibyo bintu nawe jya umenya ko ari umugome. Ko umuntu yakubwira ko abantu ari abagome ntibigatuma umwizera, just itufata ko nawe ari umugome. Nawe hari abakwita umugome utabizi, baba babeshya baba batabeshya, baba bafite ikintu bagendera baba batagifite, ariko byatsi barakwita ko uri umugome. Ari by'ubuzima rero agatebe gatoki tujye tubigenza gake. Buriya ko umuntu yavuga ngo abantu ni abagome ntabwo bivuze ko atari umugome, kuko nawe ni umuntu. Ariko burya igihe uzabona ikintu cyiza cyo gukora ntuzange gukora ibyiza. Nubona gufasha umuntu ari byiza, why kuki utabikora kandi hari uburyo wabikoramo? Reka rero dusubikira ahangaha, babwira ko nyibafitiye byinshi byo kubabwira. Ndi NGD, waduhamagara kuri 0783444346. nanjye ndi umuhanzi. Umuntu ushaka ko tumwandikira indirimbo, niba ushaka ko tukwandikira indirimbo duhamagare kuri 0783444346. ushaka kwamamaza niyo nimero, kandi ushaka kuzamura imbuga nkoranyambaga zabo niyo nimero, tukibanira fresh tugafashanya tukazamurana kandi byadanje. Ndabashimiye, ukomeze kugubwa neza, mani barindi babe hafi, ibyo mbifuriza, kandi nakagaruka asura vista.